Imana ishatse kugira ngo abanzi bacu batangiye bisubiranemo gake. Bakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, twongeye kwifuriza umwanya mwiza. Ndabizi neza yuko mwamutegereje episode ya 16 kuri season ya kabiri. Ndagira ngo mbabwire ko ari cyo gihe noneho tugiye bashe kuba twarebera hamwe. Wowe iki? Njya gushaka uwateye Fabiola inda kandi tubana hano mu nzu? Ndetse murabizi mwese situation turimo, ibintu ntabwo byoroshye. Isimbi yamaze kuba yavuga ko yaryamanye na Cyusa. Ese mwebwe mutekereza gute? Ese mutekereza ko Cyusa yaba yarateye inda Isimbi? Niyo mpamvu twaba twaje aha ngaha kugira ngo tuganire, ndetse tugende twanareza ibintu nk'ibyo ngibyo, ndetse kugira ngo dusobanukirwe. Ariko iki kiganiro kiba kigenewe abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba kabisa. Noneho amuzina, noneho ibindi bintu aho bigeze, uyu mugabo cyangwa se aba bagabo Emile na Kamarade Rugema yaje kuba yabahamagara, ndetse ababaza, ndetse abasobanurira yuko ngo babagose kandi bafite gutanga umuti, batatanga umuti imiryango yabo bakabaza kuba bayifata, ndetse bakaza kuba babahemukira cyane. Ese ibi bintu Rugema yabashije kuba yababwira, mutekereza ko ari ukuri? Niba ari ukuri se, baraza kwikura muri iki kibazo gute? Ni ibintu byinshi tugiye kuba twaganiraho, kandi ni ibintu byinshi tugiye kujya tuba tuganiraho buri munsi kugira ngo dusobanukirwe, ndetse filime yacu ikomeze kugenda yaturyohera, kugira ngo ibintu byose bijye ku murongo, ndetse namwe muduhe ibitekerezo. Sasa rero tutarakomeza, muri comment ugomba kujyamo ukaduha ibitekerezo byawe kugira ngo tubashe kuba twagenda tugana ndetse dusangira ibitekerezo, kugira ngo filime ikomeze itegurwe neza, ndetse hatagira ikintu kizaza mu kibababaza. Ndetse impamvu turi ahangaha ni uko dukunda abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, kandi nabo impamvu bari ahangaha, impamvu dukurikiye uri ahangaha, ni uko nawe udukunda. Sasa rero biraza kuba bigenda gute? Emile na Kamarade barikura muri iki kibazo gute? Uriya muti urabasha kuba wagera kuri Iriba gisa gute, ko noneho ibintu byakaze? Ndetse uyu mugabo Rugema yabwiye Emile na Kamarade, yaje kuba bababwira yuko umuti bagomba kuwumuha, batawumuha akaza kuba yakwica imiryango yabo. Ese uyu mugabo Rugema kuko yari ari sérieux, bari babagose, cyangwa se yari ari kubatera ubwoba? Reka dukomeze turebe ni hehe bikana. Isimbi sinzi ikintu ari gushaka kuri Cyusa. Ese mwebwe mwakurikiye filime Inzira y'Umusaraba kuva muri episode za mbere, Isimbi muzi ari kumwe n'uwuhe musore? Hari undi musore muzi waba waragendanaga na Isimbi, wenda ngo tuvuge ati niwe waba waramuteye inda? Ese aramutse ari Cyusa waramuteye inda koko, Cyusa bitewe n'ukuntu tumwizera, bitewe n'ukuntu Cyusa tubona ko ari umusore wiha agaciro, ni iki cyatuma Cyusa yahemukira Iribagiza? Kandi se ni iki cyatuma Cyusa yakora amahano nk'ayo ngayo, cyane ko Cyusa yaje kubabwira ababyeyi be ati: "Ababyeyi banjye, cyangwa se papa cyangwa se mama wanjye nkunda cyane rwose, njyewe ndirinda ibyo mubona byose, mwumve yuko nta kibazo, kuko njyewe ndirinda, ntabwo nshobora kugwa mu makosa cyangwa se ngo ngwe mu byago ibyo ari byo byose, cyangwa ngo ngwe mu byaha ibyo ari byo byose, kuko njyewe ndirinda." Ese Isimbi, uyu umukobwa Isimbi yatewe inda nande? Sasa rero aba bantu babi cyangwa se uru ruhande rubi ruraza guhura n'ibibazo, kuko noneho Mukantambara ibibazo bigiye kumugwira. Kabone yuko Mukantambara ari umuteza ibibazo, yaramenye guteza ibibazo, ndetse uriya mwana w'umukobwa Iribagiza ariko nawe ni igihe kigeze, igihe cye kirageze kugira ngo abashe kuba noneho yakwakira nawe ibibazo bye, ndetse ibibazo bimukwiriye. Ati: "Kubera iki?" Sasa rero murabibona yuko murumuna we cyangwa se umuvandimwe Fabiola yaje kuba yamuca inyuma ku mugabo we, ndetse aryama na Rugema. Ibyo bintu byababaje Mukantambara cyane, kandi nawe urabyumva neza. Ibaze nawe ari wowe, ukamenya yuko umuvandimwe wawe aryamana n'umugabo wawe cyangwa se aryamana n'umugore wawe. Nawe ibaze icyo kintu, ibaze umuvandimwe wawe akaba ari uguca inyuma, ndetse umuvandimwe wawe akaba ari uryamana n'umukunzi wawe. Ibaze nawe uramutse ufite umukunzi, niba uri n'umusiribateri, noneho ukaza kumenya yuko umuvandimwe wawe aguca inyuma akaryamana n'umukunzi wawe, se wabyakira gute? Noneho uyu mugore yari asanzwe ari n'umugome, noneho nyumvira ibintu byamubayeho, ndetse ari kugenda yahura n'ibibazo noneho bikomeye cyane. Noneho araza kuba yamenye ko Isimbi atwite. Naza kuba yamenye ko Isimbi atwite, araza kuba noneho yababara cyane, ndetse araza kuba yakwicwa n'agahinda nk'uko amenyereye kwicisha abandi agahinda. Nawe araza kumva uko agahinda kamera, ndetse no guhemukirwa uko bimera. Ati: "Se biraza kugenda gute?" Ibyo nibyo tugiye kuba twakomeza kugenda tuganiraho. Wakwibaza ati: "Biraza kugenda gute?" Noneho ibaze. Kuri iyi nshuro, ibaze kuri iyi nshuro uriya mugore ndetse uyu mubyeyi Mukantambara ari buze kumenya yuko umwana we w'umukobwa wenyine afite w'ikinege, umwana we w'umukobwa wenyine afite w'ikinege. Ndakugira ngo nkwibutse neza yuko Isimbi niwe mukobwa wa uyu mugore Mukantambara ndetse na Rugema. Noneho umwana we w'umukobwa w'ikinege araza kumenya yuko atwite, ndetse kandi yajyaga yifuza yuko yagera gute yahitwamo na Cyusa. Ese Cyusa aramutse amenye ko Isimbi atwise, noneho byaza kugenda gute? Noneho yakongera kumuvisha cyangwa se yakongera kwitwa inshuti ye, kabone n'ubwo atamukunda, kabone n'ubwo adafite gahunda yo kumuhitamo? Twese turabizi neza yuko kuko afite gahunda yo kuba yahitamo Iribageza kuko niwe akunda. Noneho ibaze noneho aramutse amenye yuko atwite, noneho se sasa rero ibintu biba byajya ku murongo, ndetse uriya mugore Mukantambara araza kuba yakwicwa n'agahinda ku ruhande rw'abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, cyangwa se ku ruhande rw'abakunzi ba Cyusa, Iribagiza ndetse n'umuryango wa Cyusa, ku ruhande nyine rw'abantu bakunda aba bakinnyi bacu bafite umutima mwiza. Ndabizi neza yuko ibi bintu hari ibintu biri kugenda byabashimisha, kabone nubwo hari n'ibibabaza, kuko ibintu byose byiza ntabwo bizira icyarimwe, ndetse habaho ibihe byiza hakabaho n'ibihe bibi. Ndetse ndabizi neza yuko muri kugenda mwishima. Ati kubera iki muri kugenda mwishima? Twese turabizi neza yuko uriya mugore Fabiola, before yuko afatwa ko yaryamanye n'umugabo wa Mukantambara, murabyibuka neza igihe yaganiraga n'umugabo cyangwa se n'umugore wa Rugema ariwe Mukantambara, baganira ku munsi uriya Cyusa azaza guhitamo hagati ya Isimbi na Ribageza, ndetse babasha kuba bavuga ati reka tuzaroge Iribagiza, uyu mukobwa cyangwa se uyu mugore Fabiola, kuko aka kanya nawe yamaze kuba umugore kuko aratwite, cyangwa reka mbe mwise umukobwa, nta kibazo. Fabiola yaje kuba yabwira mukuru we ati, yaje kuba yabwira Mukantambara, aramubwira ati reka dufate uriya mwana w'umukobwa Iribagiza, ndetse umunsi Cyusa azaza guhitamo tuzamuroge kugira ngo atazamuhitamo, ndetse azabone ameze nk'ipanje cyangwa se azabone ameze nk'ikigoryi. Byari nko kumuroga bagasa nk'abamugize umusazi, ndetse ni bya bindi bajya bavuga ati urucira mukaso rugatwara nyoko. Byaje kuba byamugendekera gute uyu mugore wari wazanye igitekerezo? Uyu mugore Fabiola wari wazanye igitekerezo cyo kuvuga ati reka babe baroga uyu mwana w'umukobwa Iribagiza, ndebera ibimubayeho, ndetse yaje kuba yaryamana n'umugabo wa mukuru we Rugema. None kuri uyu munsi wa none Mukantambara noneho yarabifatiye, ndetse yabishyize hanze, ndetse yafashe Fabiola aramufunga. None se niba yamufunze, noneho biraza kugenda gute? Noneho baraza kuba noneho bagihuje imbaraga kugira ngo amugire inama y'uburyo noneho baroga Iribagiza. Ndatekereza yuko noneho imbaraga cyangwa se ukuntu bajyaga bahangana, cyangwa se ukuntu bajyaga bahuza imbaraga bagahangana n'umwana w'umukobwa Iribagiza, byose bigiye ku iherezo, kuko byose birarangiye. Aka kanya ubu tuvugana ntabwo bazongera guhuza za mbaraga bahuzaga ndetse bacura imigambi mibi kuri Iribagiza. Ubu ngubu Iribagiza asa nkaho nyamara imbaraga zamurwanyaga zigabanyutse ho gatoya, ndetse ziranagabanyutse kabisa ku buryo bugaragara, kuko aka kanya uyu mugore Mukantambara ntabwo yitekereza ku ntambara ye na Iribagiza, ahubwo ari gutekereza ku ntambara ye n'umugabo we ndetse na Fabiola. Ibi ni inkuru nziza cyane, ndetse ni ibintu byiza cyane ku bakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, kubera yuko abangaba igihe baraza kuba bari guhangana biraza kuza guha agahenge Fabiola, kuko Rugema nawe ubwe wacanye umuriro kuri bariya bagabo, ndetse wabacanye umuriro, ndetse ari kubatera ubwoba cyane aba Isimbi cyangwa se bariya bagabo ba Emile na Kamarade bashaka kuzana umuti. Yabacanyeho umuriro, ndetse arashaka ari kubatera ubwoba avuga ati ndaza kwica imiryango yabo. Sasa rero ikintu kigiye gukurikiraho ni iki mutazi? Ikintu kigiye gukurikiraho ni uko Mukantambara we ubwe agiye gucana umuriro kuri Rugema, ndetse namara kuba yacana umuriro kuri Rugema, Rugema noneho nta mbaraga araba afite, cyangwa se nta n'umwanya araba afite wo kuba yahangana na Emile na Kamarade, kubera yuko akaya tuvugana uyu mugore ni akasamo, twese turamuzi. Agiye kuba yacana umuriro ku mugabo, ndetse umugabo we nawe araza kuba yahindukira ari guhangana n'umugore we, ndetse mu gihe araba ari guhindukira ahangana n'umugore we, ba Emile na Kamarade nabo baramutse bamenye amakuru gakeya, baraza kuba bagira gute? Baraza kuba bafatirana, ndetse babace ruhinga nyuma baze kuba baha umuti Fabiola. Kandi twumvishe yuko Emile na Kamarade, Emile yaje kuba yabwira Kamarade, aramubwira ati reka nkwereke ukuntu tugiye kubigenza, tugiye kuba twafata umuti tuwuhe. Iriba ageza ahubwo, ndetse nibirangira turaza kuba twafata imiryango yacu tuyihungishe aba bagabo. Aba bagabo ni abagome cyane, ndetse bakomeje kubatera ubwoba. Ariko icyo nakubwira ni uko imbaraga barwanishaga cyangwa se botsaga igitutu kuri uru ruhande rwa Iribagiza ndetse na Emile na Kamarade ruraza kuba rwagabanywa, noneho n'intambara iraza kuba iri hagati yabo. Ati: "Izihe ntambara?" Noneho uriya mugabo Franka, uriya waturutse hanze, araza kuba ashobora kuba yaza kuba yamenya yuko uyu mugabo Rugema, imitungo cyangwa se amasambu cyangwa se ibibanza yubatsemo inzu atari ibye. Namara kumenya ko atari ibye, noneho baraza kuba bahangana hagati yabo. Ndababwiza ukuri yuko Iribagiza nta n'ikintu kibazigera akora, ahubwo bo ubwabo hagati yabo bazirangiza, ndetse bazirangiriza kabone n'ubwo ingaruka zabo zizatinda kuza. Ariko nicyo gihe noneho cyageze ngo ingaruka z'ibyaha byabo zibagereho. Bakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, icyo nakubwira ni uko jya muri comment uduhe igitekerezo cyawe kugira ngo tubone aho duhera mu biganiro bikurikiyeho, ndetse aho duhera muri filime Inzira y'Umusaraba mu bice bikurikiyeho, kugira ngo dukomeze kuba twagenda kuba tubategurira ibintu byiza cyane, ndetse ibintu bizabashimisha. Icyo nzi ni uko mudukunda kandi natwe turabakunda. Abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, icyo nakubwira ni uko niba utarakana subscribe, kana subscribe kuri channel kugira ngo hatazagira ikintu na kimwe kigucika. Ndetse comment yawe irakeneye, like yawe irakenewe, na share yawe irakenewe kugira ngo ibintu bigere kure. Ndetse uko ibintu bigera kure ni nako natwe dukomeza kugenda twabona ubushobozi cyangwa se twabategurira ibintu byiza kurushaho. Twongeye kwifuriza ibihe byiza abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba. Ciao ciao.